Kasongo ye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oye Kasongo mbona wewe mobali nanga Kasongo ye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oye Kasongo mbona wewe mobali nanga Kasongo ye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oye Konde ibinzira zo kwa Kamusoni zigorera Kasongo mbona wewe Kamusoni naho mbona wewe mobali nanga se mvuga kari amahirwe ra komera Tamuso bite n'ibikiri komereza ugusohoza insuhuje sinabwo nakumva napfuye amatwi se gukora mu ntoki ari ikibazo wakoze mu ruherekuze ryaho ugakora mu rufunzo ko nawe wivuga nabi mumeze mute urabona natwabuze akazi mwabuze akazi uyu munsi ku ndege byanze ku ndege byanze kabisa mwari munyuze hano rero ku ndege indege yakererewe ndeba se n'inzira zawe ziba zigoye kuzamuka haraha inyura mu zitakugoye se kareka kunyura mu zifunganye ko Tamuso ko nubu uvuga nabi ntuze mvuge neza banyishyure hari igihembo bagenewe wavuze neza ko nabuze akazi nka ndi kuvuga neza gutya ukibona aricyo bitwaye twajya nawe wabuze akazi none se ubu ndi gukora cyangwa hazindukiye wadutanze no mpamvu ka ndege yanze kutugurukana muvuge ikibagenza mugende kigenza indege nyine yanze kuguruka ndavuga ati kace umuvandimwe mvukana nawe nyine inshuti yanjye inshuti yawe wadufasha tongera kuvuga ku kantu k'abavandimwe ntabwo mvukana nawe nakubonye gutya ugenda rwose ntabwo mvukana nawe mubakaranga mugatangira kwita abakire abavandimwe mvukana nawe gusa ubu ngubu kuba narinje ngo ndebe nimba ari ikintu wamarira napfira muri ra geto subizi nawe geto yanjye ukuntu imeze se umeze nabi ariko hano ntabwo ariho bamerera nabi nyabuna mujye mugira ngo nusuguje ndi ku meza aka ni akantu mba niyarikiye kugira ngo ndamiramara ahubwo ngenda tunguwe twagira wujuje imyaka nitwe ba mbere tuhageze nimwe n'ubundi nimwe ntuzi ubundi hari undi wanyuze hano undi unyura hano aje gucuracura iyo munyura mu muhanda wabaye mutoya iki kirunga wagira ngo ni wa musozi muremure tujya twumva inda y'abayede ndayizi reka nze mbaramire mutagwa iwanjye ngaho turamira ubusa ariko icara hano wowe icara hano ndahicara icara hano kuri kujya kumwegera kugira ngo ahubwo mwegeranye ibifu n'umwuka bya karaba kugira ngo yewe geragera nawe wagira inshuti yagira wowe ubundi uzangira reka buriya ntari biryanye nuko buriya wowe ubona ngo Tomusoni narakaye mba ndi kwigira uwadanje kugira ngo ndebe ko ubuzima bwakomeza hatagira ukora sinya nsangira n'abayede urakora ahubwo biriya birangiye uragenda iwawe upfireye nawe uri kudukanguka ugakabya gusa ubundi iki kirunga hari ubucyarurenga kirya kimaremwa ndamara ukwezi naryo ngiye hano ugiye kuhabyibuhira kabisa akira mugiye gusangira ese izi mboga ziramara buno bugari uje urabumara uje kubumara se Tamuso uko wanyuraga hano wari uzi kuri bubumare ndetse twari tukunyuzaho ngo ugiye ubwo nagize ngo sawa tugaruke kuri ako kantu mwari munyuzeho twunyuzeho turebe umuhanda wagiuza n'ibisebe ku buryo mwavuze ngo mugiye kunyura kuri Tomusoni mwari munyuzeho se Tamuso nawe wivuga nabi ngiye kuduha ibiryo nabiducyurire kweri none se iyo utinya mu rugo rw'umuntu ngo wari unyuzeho ngende ikirarondo umuhanda wabuze aho ujya kunyura sawa tureke gutina mu magambo mbo ubwo buri wese azajya akoza dore imboga zanyu ni izo uri mu biki uri gukora mu biki turabigenza mugende gake muba burya ni gutyo meze none ujya kubunyiriza nge nishingira inda z'abayede se ntabwo watwishingira nanone ariko wadutabara mwa bahungu mwe rero pe ntasimbanga murabizi muri n'inshuti zanjye. Ntago watwanga kabisa. Simubizi? Ariko aha ngaha munyuze ntabwo ari muri resitora, si no muri kantine. Iyo mushaka kuza guhaga cyangwa kuzuza ibyo bifuka byanyu mu bifu, mwari kunyura muri kantine hari abari n'ibikoma mukanywa. Turanyuza iki? Ndabizi murakennye pe, mubuze akazi. Ariko ubwo mukabuze njye ngiye kubaramira. Ni ukubaramira kugira ngo mutagwa mu mageti. Ariko ntabwo munyuze muri resitora ku buryo ushaka gukata akira. Mbonda hera. Hasiboka akantu karamaze umunsi. Ubwo uhombyeho igice. Vuba gira vuba wenda ariko nahagera. Kira. Kuri ibi. Yego, bon appétit kandi. Ako nabwiyo ibintu ni uruswa ari wowe mbibonyeho. Niyo mpamvu mudafite apeti mwari kunyura mu rugo mugafata mituweli mukajya mu bitaro, ntabwo mwari kunyura iwanyu. Reka ngende reka nkubwire. Buriya ufite inshuti nkanjye wagakunzira se byagenze gute? Niba hari umuntu utajya ubira ibiryo no mu nteko uzayibaze na mudugudu mubaza wike mumaze ngo Tomusoni aba afite ibiryo. No muri guma mu rugo ninjye muntu wari ufite ibyo ngibyo, ninjye muntu wari ufite ibiryo. Umuntu usibye ko umuntu wenda yavuga ngo ndeke kurambirwa kiba ari nka mbere natakinginga mba nigende urebe igihe waducunaguriye. Ninjye muntu utarafashe ibiryo muri guma mu rugo, inzu yanjye yari idebye. Umugore atengurisha amatora, ngurisha ubukweto, kira umugari mu nzu. Ubu bugari ubona gutya nubwo muri guma mu rugo. Mwese wari ufite bidi mwa? Wari ufite bidi? Ayo magambo y'abayede niyo nanga. Ndakuramiye ngo nari mfite bidi. Ubu se amagambo ariko jye unkunda. Ubu ndariye ibiryo niriye. Ubu ndariye kari ugusasira amara. Kari ukugira ngo igifu kidakomeza gushinyika. Usiko ufite uruhago wajyana ikiro cyane. Ikintu cyose wari kukimara. Yewe wabumaze. Jya umbwira ibiryo biba bihari, ibiryo biba bihari. Aba bahungu. Nimba umaze gutera nimba umaze gutera agatoki mubone nkonge. Byibuze nari inzara wagira ngo wagira ngo we n'ugiye ikibazo cy'ibiryo nimara kire nakugeneye nirangira ndabasezera mvuga ati mwigende. Yagize kire ni ngiyi. We ntabwo urabumara. Uzikiye inzara imeze nk'iyarusagayura. We ntabwo. We jya umbwira ntukayigire ikibazo. Ariko baka kuri ako kantu kubona nyenye bandahiye nk'ikiro nkajya nanjye kwitekera muri ghetto ko naze nganyumvira inda z'abayeri. Arambwiye ngo urade ajye ugira umutima mwiza ngo nkudahirikire rwose muri depo ya Tomusoni inzara irakwishe nkudahirikire. Ejo nimbura akazi nzagaruka. Watudahiraho nk'ikiro kimwe tukirwariza. Urabona ko natwe turenda kugwa mu mageto. Ndabona twabuze agatoki ariko nkubone neza. Yego Tamuso. Cyagize no gupfa kuri je wanjye. Nawe urakubiye. Twabuze nayo kwishyura. Ariko agarara tubanze dukorana kanama. Buriya wariye ubundi ngewe ubundi inabaranze umuntu ubundi. Iyo uri ibyanjye wahera kuwa mbere ukamenuka umwaka. Burya uvuze ngo n'ejo nzaca hano. Uzashaka handutse. Nubwo inzira zawe zigoye nzemera sesera kabi. Uzasesera ushobora gusesera uzanatezemo igisongo kikagupfumura umutima sa. Ariko ukuntu ibiryo biryoshye ari uburozi se mwabyigana bakabakandagira ngo mwiyongere. Babonye ibiryo byawe byo rwose waba harimo uburozi wabyigana bakakongera pe nkarya bwinshi. Uri nk'umukobwa aje kunsura ni wakwamira kwamira kabisa. Asabwo wa mukobwa aragiye ko twahuyahuje amagambo cyari mu nzu. Naramwirukanye ku yanda yawe nawe dore ko nawe umeze nkanjye. Abayede ntimubure ibibagenza. Wanyereye amakuru. Wanyereye ubugari nk'iri. Dutera agatoki hejuru mubone. Sinabona ko nagatera. Tera agatoki nk'umwana w'umuswa. Shyira hejuru mubone hejuru. Nakubonye. Aha. Kubyo iwanyu nabyo ko bisaba amashuri utarabigeze mugize ngo warye. Ndabona bigoranye. Nta kigoranye bifite mu nzara se ni ikihe kigoranye? Inzara yari se ubu ngubu amagambo amvugishije ubu ngubu ko n'intumbi y'ihene wayikorera mu nzara ariko mwahuye n'inzara. Aka nawe uri umugome waturije waburiye hanze iyo twinjiza muri gato hari ukubiki. Ndetse yanjye se ni muri sare y'abayede bariramo. Ese nubwo ndi umuyede wowe wari iki? Twahuriraga ku ndege so twamenyaniye. Ako nashatse umugore w'umukire arandimira. None usinyira umuyede ubuwe naguha akazi. Ikibazo urabisesagura nk'ubu bugari. Iyo tutaza dushobora kubujugunya. Ubwo kugira ngo inzara itazabica mbagiriye muzi. Maze iminsi nguze ibibwana by'ingurube. Wowe uzajya ucyoza saa sita we cyoze nimugoroba. Yemere nyamara inzara yari ibatsinze ku gasi. Ko byatwamaza nkajya nkufurira. Oya wimfurira wowe urabona wavuguta imyenda yanjye gake. Iri kote urabona barivuguta itise iyitise. Nahanagura n'iyiconga ariko wajya ureka. Iyi ntabwo nyihanagura iyi ngiyi nyijyana muri dayikirina bakayinyuza mu mashini. Bagashyiraho wa muti. Bagashyiraho imiti igasohoka ari nshyashya. Iyi tise bayita Suzanne. Umugore waragukijije do. Iri kote baryita Barakibyombi. Wa mugore wa none se njyewe wazajya nkufurira karuvati byihuse. Ntabwo umuyede wamenyereye kumena beto yabasha gufurira umukire. Mwebwe ikintu mugiye mujya gukora ni iki? Uzajya woza ingurube saa sita wowe yoze nimugoroba. Ni nako muzajya muhanira. Akazi ndakabahaye inzara niyo uzongeye kubika. Ariko ubugari nabumaze. Jya ushyira agatoki hejuru ariko nakamanitse. Vuga ngo purize mensiye. Purize mensiye. Namaze ubugari. Namaze ubugari pe. Subiramo. Purize mensiye. Namaze ubugari pe. Ko none ume bunini. Waje guhagira hano ariko karibyo ntabwo bwiye. Ubundi kubera ubugari bwahoze. Bakabudoda tukaburya ba bantu batumiye bakaza kuza wayishije ubundi ko mu nzu hadebye. Urawe ubibona. Ako nawe wazanye ikamyo hade. Hoya. Kandi umugore wawe ari umukire. Ahubwo ko hano mfitemo 100 haguruka nkazana agafuko kakiramo ibiro 3 ari ribi. Ubwenge bw'abayede rero ari n'uburozi ntibwakwica umuntu. Nunzwe n'ikiyede nawe urabizi. Ndabaramiye dore isura yari yikubiye nk'agakingirizo bakoresheje. Unyuze hano usanze Thompson nyigereye ku meza urayagaye nguzana urugure n'ubufuka ngo bagupfunyikire rwose. Ejo nzagaruka no muri ino nzira yawe uruhanyije gutya. Nawe nginze none nongeye kuyifunga cyangwa ntambikemo ibisongo bizabapfumura umutima. Nose uzaza ucaye. Aho nabuze aho nyura se. Nabuze nzaya mbivana ariko ndi. Cyangwa umugore wawe agenda bikomeza vuba ku mugore wawe. Umugore waje. Tugaruke ku bindi. Nawe si mwiza nubwo ari umukire. Uriya mugore wawe. Tegereza uyu nguyu ukire nabageneye yarangiye. Uzo nabundi umwe. Ese ubugari rwose koko uraburya cyangwa urabushugunya. Iyo utanyura aha ubugari nari nagutekeye imbere. Nawe rwose. Gira vuba amaguru. Ese ntabwo murabyara. Ariko niwe ushinzwe kubyaza ubu ushinzwe iki kwa muganga? Yewe wiruhondo urambara ubwo bugari mugende mwari muhanyuze mukomeze inzira zanyu kire yarangiye. Yewe nyine n'akandi gasosi. Resitora iri hano ibyo birashize. Nayo bisigaye. Ejo nzahanyure se. Muzahanyure ibisongo uzatambika hariya bigushinge mu mutima. Naho wowe uzajya unyura hese. Ariko ko mwangiriye mubajwe naho nzajya nyura nzanyuraho nanyuze nzi. Ngo gira. Maze nta nubwo dukarabe intoki. Aha. Iyi ni resitora se mwaririye. Oya reka tubanze tukarabe nabi tuzanira amazi. Cyaturi kukugora. Oya mwamunsuzuguye. Yemwe burira abayede ngo mbahereze neza mu mugende. Uze ndonyansesera ari ahantu hawe. Oya nyura hano. Naho mbareba. Ndazabayede ubwo mwamenye gutura rwaniza ki. Ko ngiye guhagaburaga gato. Yako gato ubwo nari buratirukanye reka twigende.